Hari abantu baba barazengerejwe n'ibiheri byo mu maso cyangwa se uruhu rwabo rukaba rufite amavuta menshi, bityo no mu gihe umuntu yaba akize ibiheri hagasigara inkovu z'umukara mu maso. Ku bafite ibyo bibazo rero hari uburyo butandukanye kandi buri naturel butagusaba kujya kwa muganga cyangwa ngo ube wagura ibinini runaka byagufasha kwivura ibyo biheri ndetse n'izo nkovu z'umukara ziba zagiye zisigara mu maso. Uyu munsi muri Mbwira Tips turakubwira icyo wakora kugira ngo uvure ibyo biheri byo mu maso ndetse no mu gihe haba hasigaye izo nkovu z'umukara zibashe kuvaho. Dore rero uko wakwivura ibiheri ukoresheje urunyanya. Fata urunyanya urukate, hanyuma ufate igisate kimwe ugishyire ahantu hari ibiheri. Urwo runyanya urumazeho nibura iminota 15, hanyuma ukarabe mu maso neza. Ibi ngibi wabikora nibura inshuro ebyiri ku munsi kugira ngo ubone igisubizo mu gihe cya vuba. Uko wagabanya nanone ibiheri ukoresheje maske ya avoka n'indimu. Maske ivugwa hangaha ni umutsima umuntu agenda asiga mu maso. Vanga rero indimu na avoka ubisige mu maso bimareho nibura iminota iri hagati y'icumi na cumi n'itanu ubone gukaraba. Igihe igiheri kigitunguka kitarakura neza ushobora kubisigaho bikamaraho amasegonda makeya cyane, hanyuma kigahita kinakira rwose bitagombeye ko uzabikora igihe kirekire cyane. Hari rero kwa kundi twavuze ko iyo umaze kuvura ibiheri hashobora gusigara utubara tw'umukara. Utu tubara tw'umukara mu maso dukunda kuza cyane nyine, hanyuma igihe umuntu adufite cyangwa akize ibiheri turamubangamira, ugasanga abona nyine ahora afite ayo mabara y'umukara. Hari ukuntu rero wadukura ku ruhu rwawe. Inkuru nziza tugufitiye nuko nyine tugufitiye uburyo ushobora gukuraho utwo tubara. Rero reka tubanze turebere hamwe ngo utu tubara ubundi duterwa n'iki. Yego twibonye ko dushobora guterwa nuko wakize ibiheri tukahasigara, ariko hari n'ibindi bishobora gutera utwo tubara. Hari ikorwa rirenze irikenewe ry'umusemburo wa melanine utuma uruhu rugira ibara ry'umukara. Ibyo ngibyo bishobora kugutera kugira twa tubara tw'umukara mu maso. Hari ukumara igihe kinini kuzuba. Hari abantu bamara igihe kinini kuzuba uruhu rwabo nyine bitewe n'uruhu bafite rukangirika. Hari imisemburo itaringaniye neza ku rugero rukwiriye ushobora kuba ufite mu mubiri wawe. Hari ikoreshwa ry'imiti imwe n'imwe. Murabizi neza ko hari imiti dufata ikaba yagutera izindi ngaruka, harimo no kuba yagusigira utwo tubara ku ruhu rwawe mu maso. Hari ukuba hari vitamine ubura mu mubiri wawe. Hari ukudasinzira bihagije. Hari no kuba ukunda kugira stress nyinshi. Buriya stress hari abantu niyo tugiye kubyo kubyibuha no kunanuka, hari abantu zibyibushya, hari abo zinanura, bigenda bitewe n'uko umuntu ateye. Hari rero n'abazigira bakaba bagira turiya tuntu tw'utubara tw'umukara tuba turi mu maso. Dore rero imiti ishobora kuba yagufasha kandi wowe uyikoreye bitagombeye ko ujya muri farumasi cyangwa se hari nibyo wagura muri farumasi ariko ukabasha kubyikorera ubivanze n'ibindi bintu biri natinere. Hari umutobe w'indimu. Indimu zikize cyane kuri vitamine C ishobora gukuraho utu tubara ndetse no kuba yakesha uruhu rwawe. Ikoreshwa ite rero? Fata umutobe w'indimu uwukandire mu kantu keza, yaba agakombe cyangwa akarahuri biterwa n'icyo waba ufite hafi yawe. Hanyuma ufate ipamba cyangwa agatambaro gasukuye neza ukoze muri uwo mutobe, nuko ugende usiga ahari twa tubara tw'umukara. Tegereza nibura hamare kumuka neza, hanyuma wogemo neza n'amazi akonje. Ushobora ibingibi kubikora mu gihe kingana n'ibyumweru bibiri kugira ngo ube watangiye kubona umusaruro nyine twa tubara tw'umukara tube twatangiye kugenda tugabanuka. Niba ufite uruhu rworoshye cyane cyangwa se rukunda kubyimbirwa, uyu mutobe w'indimu ushobora kuvanga n'amazi make ya hanyuma ukabona gutangira kuwukoresha ugenda usiga nyine hahandi hari utubara ukoresheje ipamba cyangwa se
agatambaro gasukuye neza. Icyitonderwa rero, uyu mutobe w'indimu ntugomba kuwukoresha mu gihe hari igisebe kigaragara aho urimo kugenda usiga. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba wakomeretse wenda mu maso, cyangwa kwa kundi ufite nk'ikindi giheri ku ruhande wagikanze kigasa nkaho gifite agasebe. Ntabwo ugomba kuwukoresha mu gihe ufite igisebe aho uri gusiga. Ikindi ugomba kwirinda kujya ku zuba mu gihe wisize uyu mutobe, kuko nyine bishobora gutuma imirasire y'izuba yinjira mu ruhu bikaba byakubabaza. Uwo nguwo ni umutobe w'indimu. Mu gukuraho twa tubara tw'umukara tuba twasigaye igihe umuntu yakize ibiheri cyangwa se byatewe na bya bindi twagiye tuvuga haruguru, hari igikakarubamba. Igikakarubamba gifite ubushobozi butandukanye bwo kuvura indwara, kikaba n'umuti mwiza ku ndwara z'uruhu ndetse no gukuraho tutubara tuba turi mu maso. Umushongi w'igikakarubamba urimo ibinyabutabire bifasha uruhu kwiyuburura, kurwanya inkovu, gukesha uruhu ndetse no kurwanya utubara tw'umukara dukunda kugaragara ku ruhu. Uko rero igikakarubamba gikoreshwa, fata umushongi w'igikakarubamba. Uyu mushongi ushobora kuwubona ari uko ukase ikibabi cyacyo, hanyuma ugende usigiriza neza kuri twa tubara turi ku ruhu rwawe ukoresheje intoki zawe. Genda usigiriza byibura iminota igera kuri 5, hanyuma ubirekereho mu gihe kingana n'iminota 15 na 25. Ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo ugomba kujya munsi ya 15 kandi ntabwo ugomba kujya hejuru ya 25, hanyuma woge neza mu maso n'amazi y'akazuyazi. Ibi ngibi ushobora kubikora rimwe cyangwa kabiri mu cyumweru. Hari umutobe w'igitunguru gitukura. Umutobe w'igitunguru gitukura ushobora kuwubona wifashishije ibyuma byabugenewe bikamura nka blender, juicer, cyangwa se ukaba washaka ubundi buryo nyine wirwanaho ku buryo wabona uyu mutobe w'igitunguru gitukura. Dore rero uko ukoreshwa: fata ipamba cyangwa agatambaro gasukuye neza ugakoze muri wa mutobe w'igitunguru gitukura, ugende usigiriza neza harwaye, nurangiza ubireke byume neza. Ubundi buryo ushobora gufata ikiyiko kimwe cy'uyu mutobe ndetse n'ibiyiko bibiri by'ubuki, hanyuma ukagenda ubisiga hari ayo mabara ukabirekeraho byibuze iminota iri hagati ya 20 cyangwa 30 mbere yo kogamo mu maso nyine neza n'amazi y'akazuyazi. Icyitonderwa: niba ufite uruhu rukunda kuzana ibimeze nk'amavuta, ubwo ni kuri ba bantu nyine bafite uruhu rufite amavuta menshi, uyu mutobe ushobora kuwongeramo vinegre cyangwa se umutobe w'indimu muri rwa ruvange nyine rw'umutobe w'igitunguru gitukura mbere yuko wisiga. Ubwo aho ngaho ni kuri ba bantu bafite uruhu rufite amavuta menshi. Ikindi kintu ni ikinzari. Ikinzari nacyo ni umuti mwiza cyane mu gukesha uruhu ndetse no gukuraho utubara tw'umukara ku ruhu ruba rwajeho nyine utwo tubara. Gifasha kandi gusukura izo nenge zose, yaba iziterwa n'izuba cyangwa se n'imyaka nyine babandi bageza mu myaka runaka, ugasanga hari utuntu tw'utubara dutangire kuza ku ruhu rwabo. Uko gikoreshwa rero: fata uruvange rufashe rw'utuyiko tubiri tw'ikinzari ndetse n'amata makeya, wongeremo n'umutobe w'indimu, bisige ahari utu tubara tw'umukara, ubirekereho byibura iminota 10, hanyuma wogemo neza n'amazi ashyushye. Hari uko wakwivura nanone izi nkovu cyangwa utwo tubara tw'umukara ukoresheje bicarbonate de soude. Fata akayiko gato ka bicarbonate de soude, hanyuma uvange n'utuyiko tubiri tw'amazi asukuye, ubikube ahari inkovu, umare byibura nk'umunota uhakuba. Ariko nanone wirinde ko ya bicarbonate de soude yakora mu maso yawe. Bicarbonate de soude irwanya cyane amabara y'umukara. Iyi bicarbonate de soude ukaba wayikura mu mafarmasi atandukanye wayibona. Hari kandi nanone ubundi buryo wakwifashisha ukoresheje maske y'ibirayi n'ibitoki. Mu gukuraho amabara y'umukara ushobora gukoresha maske y'ibitoki n'ibirayi, aho ufata ikirayi gitogosheje ukavanga n'igitoki, iyo
imvange yabyo ukayisiga ahantu hakunze kuba amabara nko mu gahanga, hari abakunda kuyazana ku mazuru ndetse no kukananwa. Ubireke byibura bimareho iminota 10 ubone gukaraba neza ukoresheje amazi ya kazuyazi. Hari na maske y'ipapayi, ushobora kandi gukoresha iyi maske y'ipapayi mu kwivura amabara y'umukara, ugafata ipapayi ukagenda urisiga ahantu hari amabara y'umukara, ariko wirinda ko wakwegereza umunwa ndetse n'amazuru. Bimazeho byibura iminota 15 ubone gukaraba neza witonze. Ikindi wakora mu gukuraho utubara tw'umukara turi ku ruhu rwawe nuko wakoresha persile. Canira persile n'amazi uzishyire mu gikoresho gisukuye neza, hanyuma ujye ubikaraba rimwe ku munsi. Mu rwego rwo kubibika neza ushobora kubishyira muri firigo ku bantu babasha kuba bayifite, ariko niba utayifite washaka n'ahandi hantu hakonje nyine bitari buhure n'ubushyuhe akaba ariho ubibika. Ubwo rero ibyo ni bimwe mu bintu wakora kugira ngo ukureho twa tubara tw'umukara tuba twasigaye twahereye ku biheri. Hari ibintu bibiri cyangwa bigera kuri bitatu nakubwiye, hanyuma iyo ibiheri bikize hari abasigarana utuntu tw'umukara, ariko kandi dushobora guterwa nanone na za mpamvu twavuze haruguru. Ubwo rero wagenda udukuraho wifashishije ibingibi byose twakubwiye. Hari n'ibindi by'ingenzi ukwiriye kuba wamenya uko kuba wakwita ku isura yawe. Utubara tw'umukara mu maso cyangwa se utundi tugenda tuza nyine mu maso ni kimwe mu bintu bihindura ibara ry'uruhu, bishobora nanone kuba byaba ikimenyetso cy'indi ndwara ikomeye. Ni ngombwa rero kuba wagana umuganga w'uruhu mu gihe ubona ko tumaze igihe kirekire cyangwa se bigenda byiyongera. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba wakoresheje zira maske zose, iriya mitobe twavuze, kugira ngo bikireho gukabona birushaho kwiyongera. Ni ukuvuga ngo hashobora kuba hari iyindi ndwara y'uruhu ufite, ni byiza ko wagana muganga w'indwara z'uruhu. Ntabwo ugomba gukoresha kandi ibintu byose twagiye tuvuga haruguru ndetse n'ibindi mu gihe utwo duheri tugaragaramo ibisebe, ibyo kwa bigarutseho. Hanyuma ntugakoreshe ibirungo cyangwa se makeup cyane cyane ku bakobwa n'abadamu byinshi byuzuyemo ibinyabutabire ku ruhu rwawe, ntabwo ari byiza. Ikindi ibuka buri joro gukuraho ibirungo, woga neza mu maso mbere yo kuryama. Hari abantu akora makeup wenda agiye muri gahunda ze mu kazi se, icyo wabugiye mu cyose. Hari abantu bakunda makeup peni na byiza bituma usa neza ukagaragara neza, ariko niba utashye mbere yo kuryama ibuka gukaraba neza mu maso. Ntabwo ari byiza ko warara na iyo makeup ku ruhu rwawe, nabyo byangiza uruhu. Rinda uruhu rwawe izuba rikabije, wakora ibintu bitandukanye. Ushobora kugenda n'umutaka, ushobora kwambara amarinete agabanya izuba. Ibyo byose wabikora, siga mu maso amavuta arinda uruhu gukanya nyarara. Buriya abantu bafite uruhu rutandukanye, uruhu rw'uyu nguyu sirwo rw'uriya. Hari ababa bafite uruhu rw'umagaye, hari ababa bafite uruhu rufite amavuta menshi. Ni byiza rero ko mbere y'uko ugura amavuta hari aho biba byiza ko bakubwira amavuta ajyanye n'uruhu rwawe, bakabanza bakakureba bakabakubwira bati aya mavuta yajyana n'uruhu rwawe. Ubwo rero ni byiza ko wajya usiga mu maso amavuta arinda uruhu rwawe gukanyarara. Niba uri wa muntu ufite uruhu rw'umagaye, ugomba nanone kujya urya indyo yuzuye irimo vitamine n'imyunyungugu ihagije ifasha uruhu rwawe kumererwa neza. Hari kandi nanone kunywa amazi ahagije buri munsi, ni ingenzi cyane mu kuba wagira uruhu rwiza kandi rutoshye. Uyu munsi muri mbwira tips, nibyo ngibyo twagarutseho kugira ngo tubashe kugira uruhu rumeze neza twifuza, uruhu rudafite ibiheri, uruhu rudafite turiya tubara tw'umukara, uruhu rumeze neza kandi rusukuye. Mwakoze cyane ko mwabanye natwe muri iki kiganiro. Sangiza n'inshuti zawe ibiganiro byacu, ukora share, mukomeze mumererwe neza, mukomeze muhirwe n'ibyo murimo, ibyo mukora byose bikomeze kubaryohera. Bye, naho ubutaha mu bindi biganiro.